Ibyo afata bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka. Akunda ibyo afata. Nk'icyo cyo kutamenya abayobozi we ni ikibazo. Ubu niyo umuyobozi mushyashya agiyeho, tuba tugomba kubimenya nkatwe nk'abaturage. Hajya batujyana mu manama bakatwicaza, cyangwa se habaye imiganda tukababona, bakavuga ati: "Uyu niwe muyobozi wanyu mushyashya w'akagari ugiye gukorana namwe, muzamwubahe, namwe azakora ibyo mukeneye, muzafata kugira ngo u Rwanda rwacu rwose muri rusange rutere imbere." Ni ibintu byiza pe. Cyane. Ariko haca nk'iminsi 3, tukumva ngo wa muyobozi ngo yavuyeho, ntitumenye igihe yaviriyeho. Cyane, n'umuturage bikamucanga. Rimwe na rimwe ntanamenye ngo wavuyeho yitwaga nde. Wambaza uti: "Ubundi gitifu wanyu ninde?" Uriya wahoze ari intuza, uriya wahoze ari guverineri. Wambaza uti: "Se meya wanyu nibura we yitwa nde?" Ntuza se si Karisiti uriya wabene Karaki, uriya utuye hino yo kwa Karoli. Kumenya aho atuye ntibihagije. Yego. Badufasha no kujya bohereza abaturage pe, Cyane. kugira ngo umuturage ntazajya abimenya, ukajya banamwishyuza amafaranga y'umutekano. Ati: "Mbese ni wowe wishyuza umutekano?" Sinjyewe ntubizi. Ntabwo nkwibuka rwose, wowe ntabwo nkuzi. Bivuze ngo ntabwo abizi rwose, murenganye. Cyane. Sibyo? Badufasha mu biro by'umudugudu habe hamanitseho amafoto y'abayobozi. Nibura tumenye ngo hariho ifoto ya gitifu w'akagari, harimo iy'uwishyuza umutekano, uwishyuza iby'ibishingwe, n'abandi bayobozi bose n'abakuru b'umudugudu. Na ba meya bose bariho, kugira ngo nuze no kwishyuza ibyo bishingwe umbwire uti: "Naje kwishyuza ibishingwe." Noneho najinganya neza ahereza umwana telefone, ati: "Tukabajya ku kagari ufotora amafoto ariyo, noneho turebe nimba uyu muntu ari mu bayobozi dufite, tumuhereze amafaranga tukoresheje twikomereze." Cyane. Bumva ko byajya bifasha kugira ngo abaturage bose bamenye ubuyobozi bwabo kandi bakore neza n'ubuyobozi. Bitari ibyo, ibi rwose bigomba guhinduka. Bihinduke rwose. Bigomba guhinduka, bigomba guhinduka, bigomba guhinduka.